Kamariza rero, umugore wanjye nkunda, Sa. burya Imana yatugiriye neza iduha umwanakazi. None nagira ngo mbere yo kugira ikintu dukora cyangwa mu andi magambo tuganira, tubanze tumusengere. Impamvu yo kumusengera rero ni uko Imana yamuhaye umugisha kandi ntatwibagirwe. Urabona ko yatwubakiye inzu imeze gutya, ubu twabaye abazungu, urabibona? Ndabibona. Kera uzi ahantu twabaga? Hajya mu cyaro, muri ka kazu kameze ukuntu, tukabyuka mu gitondo tujya guhinga n'ubusuka n'iki. Kandi ukamahenehene. Urahibuka nawe, umwana wanjye, urabizi hanuka. None ubu ngubu twabaye abazungu, urumva? None rero ndagira ngo dufatanye twese dusengere umwana wacu, azakomeza agire imigisha, azakomeza agire amahirwe, azakomeza anagire n'ibyo aduha, akomeza atugirire neza nyine. Babyumvise. Ega ibi ni bike mubonye. Ubu uzatwubakira etaje. Ega etaje n'indege nzayigura. Mani guhe umugisha. Ah, muzehe. Ndakumva, ndakumva, mwana wanjye. Nzakubakira inzu nziza iteye amarangi nk'angahe ane, ahubwo nshaka no kugura isima, ahubwo nkakwigisha no kuyikoresha. Uzangurira agasimu nk'aka kawe kameze uko, nk'ako ngako. Aka nta kibazo, akaza. Hagati aho rero no kukanyigisha uzakanyigisha. Urabona hahandi twari dutuye ukuntu hari hameze, ntabwo nta bwenge twari dufite bwo kuba twamenya gukoresha ibi. Arega ibi ni ibinyabazungu. Ibi ni ibinyabazungu, muzehe. None uzabona akanya ko wewe uzasubira mu kazi kawe. Burya rero wewe ndabizi ko uzabona akanya neza neza, ariko uzihangane unyigishe ako mbashije, hanyuma uzakomeze umurimo wawe kugira ngo amahirwe yo kuzabona akandi wangurira nayo azakomeze abandanye. Musaza wanjye, nanjye utegerezwa kungurira Isimu. Isimu, kandi jewe sinshaka ngene ntabwo nshaka iyisumbuyeho. Yisumbuye? Yego. Urabizi ni kubazanira amasimu mwese. Nanjye. Bitarenze iki cyumweru. Sa, Imana buri wese iguhe azaba umugisha. akoresha WhatsApp. Pe. Mwana wanjye, najye uzongurira. Sha bana banjye, nimukwibesha ndiko ndagira ndiko we mugere nabwo nanjye ndiko. Be mukadore, ntabwo urahisha. Ndashaka gusabira abana banjye. Hari icyayi basi nyine kiraka bavuga. Mbagire bana banjye, namumbabarire. Ndimo ndakoropa hano. Koropa nyine, ariko nanjye ndiko ndadoza agasafa kugira gase neza, kugira ngo ariko ntibyogere. Kugira bwa mubwo mwana wanjye. Shishikara, shishikara, we kubura cyane mukanya uzobuhejeje. Sinzi niyo. Dore b'abakobwa bo bagiye he? Umwege mu masengesho. Yagiye mu masengesho. Ngo muri gatatu. Ubundi naho Dawudi nibagiye hehe, ntabyo nzi, ni ukuri. Kandi muri iyi minsi rero n'amashanyarazi amaze iminsi ataza, sinzi impamvu. Amashanyarazi aza kuza. None we ni guca ukubura kandi abakobwa bari Nyine barahora, ariko nyine jewe ndi kubafasha ibintu. Mbabarira umwana rero, mutozi ndero kubura mwana wawe. Urugo rwarabaye rurara no gukubura. Reka nogorore ndabategera akayi, bana banjye. Mukade we nyarutanye. Reka nabagire akayi, bana Ariko banjye. mukaza kuza dutegeka mukajya kandi muri muranakora. Gukora kuru wariye. Nimucura mbabarira mvira ku mwana wowe. Reka batuvuye gusenga. Gishaka. Mbega uzongurira iki? Ikintu cyakunezeza. Kandi unguriye ukuri kw'Imana nzogusabira umugisha ku Mwana nari nagusabiye, noneho bizoca byumvikana. Cyangwa nze nagusohokane. Udusohokane he? Na muzehe. Ubwo tujyane nk'uko twakubyaye. Eha, icyo ni emwe, turaguhaye amafi. None jewe kuva kare hose nabihoreye, none jewe yo shaka iPhone 16. 16? Yo uvuze akazi rero, ukuriye akazi. Nshaka n'akazi byose, nawe ushaka nzogende ku kazi atari. Ahubwo wewe vuga ndakurondera akazi, akazoza uhembwa uyabone uhite unigurira. Kandi uzoguma unahembwa andi mafaranga waranaguze n'iyo simu. Shaka byose nyene. Naho urabyumva. Muzehe, reka mbasezereho, mbona bampamagaye mu kazi, kampani iranshaka. Ubwo reka mbibwire rero, ndagaruka. Urugendo rwiza. Mwana wanjye, ugende amahoro kandi Imana ikomeze iguherekeze. Yego. None uragiye ku kazi? Ntabwo ku kazi, ndagaruka. Ndagaruka ku kazi. Ni byiza. Ariko wibuke ejo ujye kuzanira n'akantu. Akazi kawe. Ariko papa, wowe ukunda akantu? Ukunda akantu kwera? Oya. Arega mwana wanjye, burya iyo abantu bakuze bakenera akantu kamanuka no mu muhogo. Bakenera akantu kamanuka mu muhogo, maze mu muhogo ugasanga haranyerera neza, umuntu maze akishima, akabona n'uko aganira n'abandi. Araza kukakuzanira, ariko nawe uzagabaye, ubona ko wishyuwe kweri. Shaka turataha. Gusa icy'ingenzi nzi ngewe, Imana yaradushubije. Mana, twarashubijwe. Nararanaga n'intama n'ihene, ndara mu munuko, ariko sha nsigaye ndara ku mufariso. Yamuherereye mwararamo, mwarakize n'amaganga ntuke. Imana irakora ntuzi. Wa buroni ruvuga. Agenda avuga. Bana banje, ya maganga mwararamwo hamwe n'amahenehene, ubu ntimwakwishima mugashima Imana? Je naranakize no kuziragira, ahubwo mwebwe mwarakize sha. Nawe ntiwakize? Ah, jewe narakize ahubwo. Wakize nyene, wakize. Narahungabanye. Kuturagenda hariya mu ishyamba, imvura irakunyagirirayo. Shima Imana, ubu icayi kigusanga ngaho, umuceri gusanga ngaho. Rero bamwe bari bagiye gusenga. Uno munsi byagenze neza. Uyu munsi kuba yafashe kuri iri cango ngo arimo arota. Mama, reka ndabe bino bintu mutetse na mutetse ibintu. Batetse inyama. Uyu munsi ubuzima bwahindutse. None mama, mwambaye gute none kumwe ngo ntakubura? None abakobwa bakubura. Mama, bigiye no gufata igihe. Abana banjye bacura bampera agakoma, abana banjye bavuye gusenga. Murebe munyarutse. Iyi safuriya iri ntabwo ikunze kumanuka. Kereka naho mpera agakoma abana banjye. Ibyo reka tubyoze shama. Nimugire ngo bakobwa musigara naho wongeye kuba mwagiye mu ijoro, abahungu bakenera abagora gukora. Burya mukara rero bareke musigare naba aye barumuna. Oya, nayo Reka natwe dusigaye Nibasigare baroze tujya. Nanjye umukecuru antumire. Ibibazo ariko asanga mwabishije. Reka gende gende. Mu kanya turaje. Sawa sawa, reka dusigare turaje. Baje uriko urateka? Nariko ndaraba ibiryo ku meza. Sawa, gira vuba bamama bashike bajye bagiye nkeka kureba abantu sinzi. Reka tukaza n'amazi tube turakoresha. Reka tube turoza ivyombo, barashika basanga twahejeje, nta kibazo. Gira vuba. Uyu munsi baducereye kandi natwe dukora. Uyu munsi nyine none ntituve gusenga hafi make. Tugere vuba twoze ivyombo. Kwa nyine ari twe basisita mama afise. Nitwe bakobwa asigaranye, abandi ko bagiye gashaho. Shyiramo hano twunyugunze n'amazi. Tuze bashuhije n'amazi. Bashuhije amazi burya. Numva umenga agiye no kubira ahubwo. Agira ngo iyo kiganiro. None bati nk'ubu mu by'ukuri bariya basaza bacu kweri ubona bameze gute? Ariko burya basaza bacu, mama arabakunda, ariko bo bagomba kwigira. Baba bashaka kwigira abantu barenze, bashaka kwigira ibirara. Bagenda. Turashitse baciye bagenda, aho kugira bajye no kuragira ihene cyangwa inka baciye bigira ne nk'ubu. Ariko kweri mama nawe arishimira ugeze. Umukobwa we, reka tugerageze turebe. Kamariza, mugore wanjye nkunda, kweri dushimira Imana yaraduhezagiye, iduha umwana, maze imuha n'imigisha. Burya afite imigisha wa muntu wabonye ko yabashije kudukura hahandi muri ka kazu ka hahandi habagamo ihene zinyara ku buriri zigira gutya. Noneho amaze kudukura muri ubwo ni nk'ubuvumo niko nabivuga, noneho adukorera byinshi. Ubu rero Tuzakomeze dushimire Imana, kandi Imana nayo ariko tujye tumusabira n'imigisha uriya mwana wacu. Uvuye mu bucakara nyine wari ufise agapataro, noneho batagiye ko ntitwagenda ubusa, noneho dusigaye twambara. Umukunjo, reba umukunjo ukomoka he kuri wa mwana wanjye? Ko kubyara ni Nari ndimo kuvuga kuri wa muhungu wacu Imana yahezagiye, ndetse natwe waramutse mwana wanjye. Neza. None ubu wari wagiye he? Nari nkijyanye. We ntubona ko twishyuwe? Nari nkijyanye, nari nkisinziriye. Gusa ni byiza, reka nkubwire, Imana yaraduhezagiye neza neza. Ahasigaye ushaka uzajya wijyanira. Mbyuka saa 5. Icyo uzajya ukora ni iki ngiki, ni ukujya wibuka yuko Ntabwo rero tujya uteka, mwana wanje, kandi uno munsi tujya umuceri, kandi ndagenda n'isenti ugende kugura inyama. Asha. N'ikirungo. Yego, uze kuyampa byose, nta kibazo. Kandi nugenda kugira gusuma, bagiye ka kantu ka muzehe nako ndagashyira ko kazane. Oya, kariya aragatuma wa muhungu, nje umukobwa, reka reka. Ah, muka, ndaza kukazana, ariko papa arampaho? Araguha, none akakuguha uwo muhere ibyo byopfuma biheka kubirya. Yego, nje arampako, nije nywa runini. Sawa, we mama, we papa, ngiye hanze, ari ahantu ngiye, mukanya ndaje nje guhaha duteka. Ariko ntutinde burya, rega iyo ndi iruhande ndanezerwa. Ikibazo uba ushaka ngume iruhande. None se nakubyaye? Ndaje, ndaje. Imana yaduhezagira, noneho se nkomeze ngo nkurebe? Genda, ngiye. Ngaho genda ubu, ntutinde. Sawa. Wabyumvise, kariya kana kacu ndagakunda buriya. Naza gaheretse. Kubera yuko ni umuherezi, kandi nta kundi byagenda udakunze umuherezi, n'imfura ntiwazahita. Kandi umenya ko anubaha. Aranyubaha wa muntu, aranyubaha, aranyubaha. Imana nawe yamuhaye imigisha nka Nsengiyumva wanjye, urumva, yamuhaye imigisha nka Nsengiyumva wanjye kabisa. Una Nsengiyumva yarangije kudushyira mu ijuru, nta ni mu ijuru rega burya twageze. Ni mu ijuru, iri ni ijuru rya kabiri. Iri ngiri, iri ni ijuru, ni ijuru none. Urazi aho twari tugeze ko twari dupfuye. Reka, winyibutsa, winyibutsa, mbabarira, ntunyibutse, mbabarira, ntunyibutse ibyo ngize, ntubinyibutse. Reka, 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 sinshaka no kongera kubyibuka, kubera ko narangije kwicara mu ijuru. Aha mu ijuru nzahava ngiye hehe? Ku Mana, kujya kuyireba harya hejuru nyine hahandi. Nije kubasezera, ngiye ku kazi. Ah, nawe urantesheje rero, nari mfite mu buryo bwo gutembera. Wayo tugende, turongera basi tugende muri Amerika. Nawe uru rugaba rero kunsubiza inyuma ntabishaka.